Wa mugabo we rwose. Murubwira iki? Ubu avuye ku rugamba cyangwa avuye mu ntambara, ashika imwe, intambara ashika iyo tugiye tungana, twarayirwanye, turayirwana. Noneho abasirikare bagenzi bawe bambaga cya karashinikove kimwe cyenda gutya, cyangwa se bimwe by'indege gutya. Bya bindi bifite ibintu by'imyanana minini. Oh, gutyo z'ibitoki. Z'ibitoki. Nkwereke, twabaga rero ku rugamba tukisanga aha, tugatera imigwi tumwe, tuva ku rugamba turanywera aha, turarira aha, gutyo turagurishije, tugabane. Tugabane. Shyira hasi tugabane. Ari kuri telefone. Mbese kora telefone kiriya bigenza? Kari kuri telefone. Ndagira. Oya, amafaranga turayabonye, urabura kwishima wowe. Ubuse buriya Ufite ikibazo ki? Arubwira shyira akagize agakoko. Agakoko. Ntako wari ufite mu ruhago se ubwo? Twashize. Oya, ariko Naturiye Kimisagara, Kimisagara niho hari impamba ya nyuma. Oya, ariko aka gafaranga ko karatubutse. Kunabikagamo hano kera, yewe. Ya. Zarabunitse, zanashonje, nkeneye no kunywa kandi. Ariko Tujye kunywa, tujye kunywa, nta kibazo biteye, ntacyo kabana. Amafaranga ko Karamu nayo ngo ndayitsinda, nikorera cya karajiniko, tugende. Tugende, tugende. Ntabwo kunyegura, uranyegura. Kweguka nanjye biri kugorana, mwatyaga neza rwose. Eh, twabaye intambara ya shikaramu. Mwatyaga neza. Buriya uriya mukiriya wa mbere yagiye, imyenda yacu arazijyanye. Baradutubure, none duhuye n'akarindagizi. Kararindagiye kariya. Kararindagiye, wabara, wabara, wabara. Twigendere byo. Twigendere. Kwinywera.